habaye hari umubyeyi naba narabwiye nabi ntago byabimvuye ku mutima pe kuko ababyeyi ndabakunda abagore ndabakunda. Hari impamvu zirenga imwe zituma mbakunda. Naje guhishurirwa yuko ababyeyi abagore ni ba nyina w'isi. Nuko rero byatangiye ariko kubera ko biterwa n'uburyo uteye se hari uwabikubwira ukabavuga ngo winyinjirira mu buzima oya jewe ubuzima mbamo n'imirimo nkora ntabwo inyemerera kuhita ndakarira umuntu mu buzima bunyemerera kuba natera blague n'umuntu ntabwo ubuzima mbamo n'imirimo nkora ya hospitality ntinyemerera gusunika umuntu cyangwa se kumuhutaza kandi aje ansanga ntabwo bibinyemerera. Icyakora wenda kiretse unsembuye umbwira nabi nanjye ndi umuntu nyine ndagusubiza wenda nkanaba nagukubira wenda nka kabiri nkurikije uko unsembuye. Bakunzi ba Ndanyuzwe TV ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abe muri mwe kandi mbaha n'ikaze mu kiganiro tugiye kuganira. Nari mbakumbuye by'umwihariko nkumbuye abakunzi banjye abankurikira abanyishimira abankunda n'abandi bashyitsi batari bagera kuri Ndanyuzwe TV mbahaye ikaze ni karibu. Uyu munsi rero nifuje ko twaganira ku mubabaro na ndetse n'ibyishimo ku badamu ku bagore. Impamvu ni uko hari byinshi twagiye tunyuramo ku ruhande rwacu. Hari abo duhura muri sosiyete hakaba ibibazo batubajije abantu bakuru bafite inararibonye tukifuza rero yuko twavuga muri rusange nkavuga nti buriya impamvu uyu yambajije iki nyamara yababarije n'abantu benshi. Tugiye rero kuganira ku mubabaro abadamu bahura nawo mu buzima busanzwe turebe ko natwe twatanga n'umusanzu wacu tubagira n'inama. Twakiriye rero abantu bubatse ingo abakiri batoya abamazemo igihe kuko nta muhanga wabyo kandi n'abagabo tubahaye ikaze kuri Ndanyuzwe TV kuko ndumva nabo mu biganiro tugiye kuganira harimo ibibareba. Murakoze cyane. Turatangira dushimira buri mubyeyi wese wisanze muri engagement y'urugo. Tubashimira na ndetse tunavuga yuko tubahaye icyubahiro kuko muragikwiriye. Naratekereje mu rugendo maze kugenda rw'ubuzima mu myaka ngezemo irenga 50. Kuri 50 hararenga umwaka umwe. Bamwe ngo ntibajye bavuga imyaka yabo sinzi uko biba byabagendekeye niba bagaye igihe bamaze niba bari kwihishira kugira simbizi niba baba batekereza ko bazabahekesha inyunju bakazingama simbizi. Tuzagenda tubiganira uko bukeye nuko bwije. Murakoze cyane. Hari ibintu byagiye bimbera inyigisho mu buzima. Sinagize umugisha wo kwigishwa n'abadamu cyane cyangwa no gukurikira inyigisho zabo ahubwo ku myaka itageze kuri 30 nibwo natangiye kwisanga mu badamu nkumva amarira yabo bakarira bakagira gute. Icyo gihe narari nanacecetse cyane numvaga nta jambo mfite cyangwa se nkumva sinzi ukuntu nabafasha gusa nkumva binteye imbabazi nkumva ndababaye ariko nkumva shaka no kubaganiza. Finalement nza kubohoka. Hari umudamu umwe twahuriraga mu bamama mu babyeyi nza kugira ingorane
navuga ngo ni ingorane kuko hari umuntu ukureba akareba uzinduka mu gitondo ugenda ugaruka akavuga ati ariko ko njya mbona nkwikundira, njya mbona uri kurajeze, kuko namye mfite kuraje yo gukora, bigatuma umuntu akwinjirana akakubwira ati jyewe rwose mba mbona n'iki nakora kugira ngo nanjye mere nkawe. Nuko rero byatangiye, ariko kubera ko biterwa n'uburyo uteye se, hari uwabikubwira ukabavuga ngo winyinjirira mu buzima. Oya, jyewe ubuzima mbamo n'imirimo nkora ntabwo inyemerera kuhita ndakarira umuntu, mu buzima bunyemerera kuba natera blague n'umuntu. Ntabwo ubuzima mbamo n'imirimo nkora ya hospitality ntinyemerera gusunika umuntu cyangwa se kumuhutaza kandi aje ansanga, ntabwo bibinyemerera. Icyakora wenda keretse unsembuye umbwira nabi, nanjye ndi umuntu nyine ndagusubiza, wenda nkanaba nagukubira wenda nka kabiri nkurikije uko unsembuye. Ariko ni za kamere, ni ya kamere idakurwa na reka. Habaye hari umubyeyi naba narabwiye nabi, ntabwo byaba bimvuye ku mutima pe, kuko ababyeyi ndabakunda, abagore ndabakunda. Hari impamvu zirenga imwe zituma mbakunda. Naje guhishurirwa yuko ababyeyi, abagore ni ba nyina w'isi, ni ba nyina w'isi, ni ba nyina w'isi. Ababyeyi nge sindababonera izina ribakwiriye cyangwa icyubahiro kibakwiriye. Niyo nshwanye n'umuntu w'umudamu nkibuka yuko byonyine ari umudamu, ari umugore, hari ako musigariza gatoya nkavuga nti yewe kuva uri umugore ndihanganye, umugore nkihangana. Hamwe n'ibyo rero ndabakunda cyane, ari nayo mpamvu nifuje ko n'iki kintu tukiganiraho. Hari bamwe baza kundeba, hari bamwe bansanga, hari bamwe bampamagara tukaganira kandi bagahembuka. Hari abo twakoranye n'umurimo w'uburirimbyi, ariko hari igihe ninjiraga rwose muri korari nkabona bamwe barishimye, baranyishimiye. Noneho umwe akaza kumbwira ati buriya rero ati numvaga ndemerewe, atari ko nkubonye ati numva ngize morale. Mu by'ukuri ntabwo bapfaga kubivuga. Hari aho twahuriraga, hari nk'aho twahuriraga nkababwira nti ariko ntimuze tujye kwinywera nk'agafanta cyangwa muze tujye kwinywera amata, mujye mugira morale, dore muri ba mama muhetse abantu bakomeye, muhetse ibisekuru bikomeye. N'ubwo buzima nagiye niberamo kandi nkumva buranyuze. Ubuzima bwa morale biza kugera igihe bamwe banyita mama no stress, abandi banyita mama morale, abandi bamwe bakambwira ati morale yawe iva hehe, bakurikije wenda nk'ibyo babona inshingano hirya no hino, buri muntu akampimba izina akurikije uko ambonye. Rero muri ibyo hamwe n'uko iminsi igenda yicuma igenda, bajya bavuga rero ngo ushize impumu ngo yibagirwe icyamwirukansaga, kandi ngo umuntu ntatinya ishyamba ahubwo atinya icyo bahuriyemo. Ndareba ndavuga ariko ubu ntiki nakora kugira ngo n'unyumvise wenda agire ihumure ry'umunota umwe cyangwa se ry'umunsi umwe cyangwa ry'igihe kirekire. Ndareba rero nsanga no kuri Ndanyuzwe TV nkwiriye kubaganiriza. Ndumva bamwe, ndi gutekereza ko bamwe batangiye kugira amatsiko, kuko ndabizi ko bamwe barankunda n'abandi bakunda ibyo biganiro, ariko sindi burengere cyane. Nararebye rero nsanga ababyeyi bakunda guhura n'ibibazo bikomeye. Ni bande abo badamu? Ni bande? Ni abadamu bagenda bakajya gushaka, ndahera ku bajya gushaka bazi yuko bigiriye muri paradizo, bakigendera mu ikarito y'urukundo, bagerayo hagashira umwaka umwe bari mwinshi, bagatangira kubona ingeso zitandukanye ziri kuwo bashakanye kandi ataraziteganije. Icyo kintu kikamubera igikomere cy'iteka ryose, agahera iyo saha akomereka ku mwaka wa mbere, kuzarinda uko agenda akura icyo gikomere. Kuko ndagira ngo mbwire niba hari abagabo bari kunkurikirana, abadamu barabika, abagore barabika. Iyo umuhemukiye ntago birangiriraho, arabika.
ejo akongera akabika, ejo bundi akabizura, ukagira ngo birarangiye. Ntabwo biba bipfa kurangira, birangira ari uko wahindutse ukatangira guhindura kuri icyo kintu wamuhemukiyeho. Abagabo simbakopeje, niba uzi ko wahemukiye madamu ukamubwira ngo yewe ngo mbabarira, aravuga ati ndakubabariye, muraza gukurikira, muraza gushyira muri komantere. Iyo akubwiye ngo ndakubabariye, ako kanya ntuzajye wizera izo mbabazi, uzajya uzizera. Mwa babyeyi mwe simbameneye umuceri, ariko namwe muriyizi, nanjye bimbaho. Niba unsabye imbabazi z'ako kanya, izo nta nubwo ari imbabazi. Ese uje kuzisaba ubundi wahindutse ku ikosa wankoreye? Ntabwo wahindutse, ahubwo shakisha uburyo icyo cyaha cyangwa se icyo kintu wakoze kitazongera kuba, kandi umuhe insurance, umuhe assurance, umuhe wakikisho igaragaza yuko icyo kintu wamuhemukiyeho utazagisubiraho. Ikindi kibangamira abagore, wenda reka mvuge ku bageni, urabanza ukicara uzi yuko uje kubaka muri babiri, wazajya ugasanga uri wenyine mu mwaka umwe, ugasanga watangiye gufata inshingano zose z'urugo, undi yibereye hariya. Cyangwa se ukaba uzi ngo uwawe hari ibyo abazwa, nawe hari ibyo ubazwa, hajya ugasanga uri kubibazwa byose. Ese mu bari kunkurikira hari abameze batyo? Pole sana, birababaza, wumve ngo birababaza. Noneho rero icyo kintu ukaza gusanga noneho wabyaye, watangiye kubyara, haje umwana wa mbere, haje uwa kabiri, haje uwa gatatu. Abo bana tubita ngo indahekana, zaba indahekana zitaba indahekana. Iyo watangiye kubyara uba wahinduye ubuzima. Wa muntu rero uzi ngo mugiye gufatanya, ntumubone hafi aho, akaba wenda akorera kure, cyangwa se nta n'akazi agira ariko akagutererana. Pole sana, ndaguhumurije. Aho hantu rero niho turi kwibaza ngo wabyitwaramo ute? Uwo ni umubyeyi wa mbere. Undi mubyeyi wa kabiri natekerejeho ni umufiyemere, umudamu wigeze abyaraho agasubira mu bukobwa akongera agashaka bwa kabiri. Uwo nawe namutekerejeho. Muri make turi kuganira ku burushyi abagore bahurira nabwo mu ngo zabo batarabuteganije, basize iwabo hameze neza, basize iwabo bejeje, basize ibigori byeze, basize amasaka yeze, bakaza kujya kuruhira ku mwana wundi wabyawe n'undi mugore, reka mbivuge gutyo. Uwo nawe hari ukuntu yisanga mu rugo. Burya rero reka mbabwize ukuri, maze kubibona kenshi kandi nkajya numva biri kumbabaza, ariko nkumva sinaganira n'abantu bose icyarimwe, ariko barahari, ndabizi ko bahari. Hari nabo tuziranye, kajya mu rugo ufite undi mwana, wagera muri ruriya rugo, iyo umazemo igihe, hari igihe ufatwa mu buryo harimo incyuro y'uko wagiye gushaka uri umudamu, kandi mwabyumvikanyeho, mufitanyemo amasezerano. Icyo kintu ukagikomerekeramo, ukagibyariramo abandi bana, icyo kintu kigihari. Mu by'ukuri mwa bagabo mwe, sinzi niba mujya gushaka mwahubutse cyangwa mwabitekerejeho ku buryo wumva wajya guhangayikisha umwana w'abandi wabyawe nk'uko nawe wabyawe, cyangwa se wavutse nk'uko nawe wavutse. Abo badamu rero iyo binjiye mu rugo bakarukomerekeramo, bariya ba fiyemere bagiye gushaka ari fiyemere, akwanga urunuka, kuko abaje azi ngo uzanamuhoza, yahagera ahubwo agasanga wowe uri piripiri. Mu by'ukuri wa mugabo we rero uba ufite umuzi wo kwa Satani, kubera yuko nta rukundo uba ufite. Ba mama, pole sana. Wabigenza ute rero wa mubyeyi we? Wabigenza ute mama? Wagiye uzi ko ugiye gushaka urukundo, ugasanga
ni ibindi bibazo wabigifatamo ute, waragiye ugiye gushaka affection ugasanga infection, wabyitwaramo gute? Dukunda kubabwira ngo ni mwihangane, niryo jambo rimwe nge nababwira, ni mwihangane. Impamvu ni iyihe? Kwihangana bitera kunesha. Kwihangana ni impano nziza. Kwihangana bituma ugira urukundo ruri forcé ku bantu ufite, ubwo ni nk'abana. Iyo wihanganye ukazanamo urukundo, ugashora igishoro bita urukundo, ukikundira umuryango wawe, ukikundira aba bana, ukikundira ibyo waronse muri urwo rugo, uratsinda kandi ukanesha. Benshi rero baguye kuri uwo musozi, benshi baguye kuri uwo musozi kuko bagiye gushaka urukundo ntarwo babonye. Uriya mufiyemere waravuga ngo wayobye kuwa mbere ageza kuwa gatandatu akiyoba. Uriya mu mama akavuga ati iyo mbimenya niba ujya kubona ukabona divorce iravutse, tayari watsinzwe. Ubwo abantu badivorceje kubera ko babuze urukundo, kubera ko habayeho n'intambara, ubwo bari bunyumve nabi. Ntimunyumve nabi, ndi mugenzi wanyu. Gusa icyo nababwira, igisubizo ntabwo ari divorce, igisubizo ni ukurwana, kuko urugo ni ishuri. Urarwana cyane cyane iyo ufite icyo urwanirira, kuko n'uwageze mwa ruriya rugo ntarubyaremo, nawe arakomeza akarwana ku rugo rwe, agakomeza inshingano nk'uko yaziyemeje. Ndabakomeje rero, nimukomere. Impamvu mbakomeje ni uko nanjye ndakomeye, kuko nanjye ndi mugenzi wanyu. Murakunditse, ahubwo twakwibaza ngo intsinzi ni iyihe kuri abo badamu? Intsinzi ni iyihe? Iya mbere ni ukwikunda. Intsinzi ya mbere ni ukwikunda. Iya kabiri ugakunda abawe, abo wabyaye. Iya gatatu ugakunda wa muntu uri kukwagresa cyangwa se wa muntu uguhutaza, ari wende, ari we mugabo wawe. Izo nkundo mbabwiye hari uburyo zikurikirana. Wa muntu uri kuguhutaza burya niwe wakugejeje kuri iyo migisha ufite. Icya mbere murabavuza ngo imigisha ye ni umugisha w'urugo. Kubaka urugo ni umugisha, kubyara ni umugisha uva ku Uwiteka. Ntabwo wari kubyiha uwo muntu uri kuvuga ko ari mubi ari iruhande rwawe. Muri rusange rero nababwira ngo nta mugabo mubi ubaho. Noneho abagabo kuri ako kantu twahita tuba inshuti. Nta mugabo mubi ubaho. Badamu muri gutingo, I'm sorry, badamu muri kuva mu ngo kuko zabananiye, kuko mwahananiriwe, rwose nababwira ngo nimukomere. Twatangiye tuvuga ko muri ba mama b'isi, ni muri ba nyina w'isi. Iyo usize urugo rwawe n'urundi ntabwo rubamo, kandi byafekta urugo rwawe, bizana ikintu kitari cyiza mu muryango wawe, aribo bana bawe bagatatana cyangwa bakazana n'izindi ngeso mbi, kandi kiriya ni igishoro. Bariya bana nicyo gishoro kandi gifite inyungu. Iyo wihanganye Imana iragukomeza. Ushobora kuvuga uti rero keretse hatajemo ingumi, hatajemo gusonza, hatajemo gusonzesha abana n'urugo. Muri Katolike bajya bagira indirimbo ivuga ngo hari urukundo n'umubano Imana ibihari. Abyumvise? Iyo ubonye byakomeye gutyo, ushora urukundo, ugashora kwihangana, icyo gishoro ntikijya gihomba. Kandi nibwiriraga abadamu,
nubona umugabo ari kuguhutaza akumereye gutyo nawe uzamushoreho igishoro cy'urukundo. hari ababona bibaye gutyo gutekera umugabo bikaba birahagaze, kumugurira agacupa ko kunywa, ndavuga agafanta, ngiye mvuze agafanta kuko nkunda ngiye nywa fanta. Ariko nanone ubwo ndabwira abarokore kuko ndi umurokore, niba ufite umugabo w'umupagani wo byitwaramo gute? Abapagani tuvuga nabo tudasengana nabo kandi twarabashatse, ubyitwaramo gute? Twebwe rero dufite inararibonye, dufite inararibonye, hari uko tubigenza. Uramwinginga ukamufata neza kuko abo bana ejo n'ejo ndi zaba bakuze, umukenere mu gihe wenda habonetse nk'ibirori. Ikote uzaryambika nde, ingofero uzayambika nde, nutangira kumwisimbizaho. Rero niba adakijijwe, tuvuge wenda mu inzoga, arakubwiye ati ngiye kunywa icupa, uramuhutaje. Arakubwiye ati ni muntu umirira agacupa se nkanywere mu rugo, uramuhutaje. Mu by'ukuri rero hari ukundi kuntu azabigenza. Rero nkatwe dukuze dusigaye tuzi ubwenge, uramubwira uti wagumye hano nkakakuzanira. Ubwo bamwe bahise bavuga ngo toka satani, ngo ntayo namugura. Muzabimbaze, narabatijwe ndanakomezwa muri Katolike, ubu ngubu nakiriwe mu baporo. Muzambwire nzababwira uburyo mujya muta inshingano mukavuga kandi ngo muzihagazemo. Wamuguriye ako gacupa k'umuntu w'inzoga, iyo yagize uburoho bw'inzoga mu by'ukuri yajya no kuyiba. Mu mwanya wo kugira ngo ajye kuyiba, niba ufite kuri ako gafaranga kandi ari wowe nakaguhaye, wayimuguriye akayisomera aho ngaho. Niba ubigizeho ikibazo jya muri komantere kandi uzanshake. Ntabwo nkubwiye ngo uyinywe uhita ubona we unywa iyo nzoga. Wowe ubaye uyinywa watayinywa byagenda gute? Rero abadamu iyo tugeze aho ngaho turikunda, hatagira abavuga ngo naraguye ngiye sinywa inzoga kandi nanayinyoye hari itegeko rimpana wenda ryaho nsengera. Ariko inzoga zibaye ikibazo kuko ubu ngubu abantu biyita abarokore barabyiyita, barabatijwe, ariko bakazinywa rwihishwa bazibye. Mu by'ukuri uri kuzinywera iki uzibye? Niba byarakunaniye zinywe, ariko uzinywe uzi yuko ijambo riri hejuru y'uzo kuzinywa hari ijambo bita isoni, kugukoza isoni. Babyeyi ntimukanywe inzoga kuko mwebwe mwazinyoye. Umubyeyi wanyoye inzoga arandavura, ntabwo aba agitunze umuryango we, kandi niyo awutunze awutunga nabi. Ubwo abanywa akayoga bari bundebe nabi. Ntimundebe nabi kuko njye nigeze nzenywa kera, naranazicuruje. Ariko nakubwira ngo inzoga zigira ububi bwinshi. Haravuga ngo ngenda zinywa ngo ngakata. Ukata gute se? Ngo ndikatira. Reka nimbi. Ariko noneho twari tuvuze ngo ubanye n'umuntu uzinywa, wahora umubleminga, umutuka, ngo kugira ngo natwe twabiciyemo izo nzira, natwe twaziciyemo bikatubabaza tubona abacu banywa inzoga. Ariko ngewe reka mbabwira aka kantu, iyo ufite umugabo unywa inzoga nyinshi cyangwa akazinywa akanasinda, arazinywa akaba ari wowe usinda, ubwo rero nawe nguhaye devoir uziga amayeri yo kubana n'icyo kigeragezo. Kubana nacyo rero ni ukugenda gake gake. Ntabwo ndi wa muntu nababwira ngo ushize impumu yibagirwa icyamwirukansaga, ahubwo naringize ngo mbabwire ni gute wabana n'umuntu nk'uwo ubabaye. Abadamu twabivuze, abadamu bakunda guhura n'ibintu bitandukanye bibara, harimo n'izo nzoga, harimo n'izindi ngeso tudatondaguye hano kuko tuvuga tuziga kugira ngo hatagira udutera amabuye, cyane yuko aho umubembe ari ntawe bara gatanu. Ubu ngubu hari abo twabwiye ibintu bakunda kudiskitaho, kunywa imiti za onapo. Buriya hagize uwo mbuza onapo yarayigiyemo niwe wantuka.
hageze uwo mbwira ngo kubyara atabishaka yantuka, nawe yantuka yambwira nabi, hari n'uwo mbujije divorce kandi yarayiciyemo cyangwa zirimo yantuka. Ariko reka mbabwire ngo ufitiye inkuru nziza. Ubu ngubu ikintu cy'amadivorce mbabwira uburyo giherekezwa na Satani. Ubu ngubu hari abadamu bakoze divorce, ubu bari kwicuza, bari kwifuza kuba basubirana n'abagabo babo ba mbere, kuko umusaraba wabo barawutuye. Nose umusaraba wawe warawutuye ngo ari nduwikorera, ndaza kwikorerera kandi nanjye mfite uwanjye. Rero nagira ngo ako kantu nimubishaka tuzongere tukaganireho, ariko nagira ngo mbakomeze, narindi gukomeza ba female bajya gushaka kugira ngo bagubwe neza, bagahura n'ibibazo. Impore kandi namwe mukiri mu ngo mutaravayo, ntimugafate ibibazo bya mbere by'abagabo banyu mwahuye nabo mbere mukiri abakobwa ngo mubizane mu rugo muze guhutaza bo musanze. Namwe rwose byose ni ukoroherana. Murakoze cyane. Abambajije ibibazo bamwe rero, bamwe batangiye gusubizwa. Abari bugire ikibazo baze kubimbaza muri commentaire, tuzanahure dusangire. Tuzahure dusangire ka fanta, sibyo? Hanyuma tuganire. Murakoze cyane.